umunyarwanda yaravuze ngo ujya kwica ubukombara bwa Gaza kandi burya ujya gushuka ngo umwana cyangwa se wifuza ko abagabo bambuka abanza bagura imbere ibi ngibi ntabwo ari byo biri kuba ku mutwe w'inyeshyamba za M23 dore ko uyu mutwe ukomeje kugenda usa nkaho urimo urageramirwa M23 yasabwe ko habaho ibiganiro hagati yayo n'umutwe n'ingabo za leta ya Congo FARDC nyamara bigaragara ko ingabo za leta ya Congo FARDC cyo zimaze zategura zifatanyije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bivuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma y'uko zifuje ko habaho agahenge hagati y'umutwe w'inyeshyamba za M23 gusa agahenge nako kasabwe mu buryo butumvikanywe cyangwa se butanyuze abantu benshi dore ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwaho kugira ngo isabe agahenge ko kugira ngo ingabo za yose zitahe Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yanengewe n'abantu benshi n'uko kugira ngo kano gahenge kaboneke yaje mu gihugu cy'u Rwanda igasaba ko Perezida Paul Kagame ngo yatange amahoro muri Burasirazuba bwa Kongo ndetse ikagera muri Kongo igasaba Tshisekedi ikurikira kohereza ingabo nyinshi cyane mu Burasirazuba bw'iki gihugu gikwiriye kujya kigaragaramo imirwano ikaze cyane imirahuza ingabo za Leta ya Kongo ndetse n'umutwe w'inyeshyamba za 2023 rero abenshi bahise babona ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta kabuza zishinja u Rwanda ko rwaba rukorana n'umutwe w'inyeshyamba za M23 ndetse ngo bineruye hari nayo mpamvu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagiye zigaragara mu bikorwa byo gukwamagana igihugu cy'u Rwanda ko yakomeza kugenda gishora ibikigabo bitero mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bimenyetso simusiga byagiye bigaragaza n'uko u Rwanda rwafatiwe ibihano byo kugira intwaro n'imwe rwemerewe kugura muri igihugu cya Amerika bitewe n'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaze gushinja byeruye ko igihugu cy'u Rwanda cyaba gikorana n'umutwe w'inyeshyamba za 2023 rero n'ubundi bibaye mu gihe Leta ya Kongo na M23 hariho habaye agahenge k'iminsi itatu gashobora kuzarangira karangira uyu munsi bivuze ko ku munsi w'ejo imirwano yatangiye gusa n'ubwo n'ubundi imaze iminsi iba mu buryo busa nk'ibanga bitewe n'uko baza rero n'umutwe w'inyeshyamba za M23 n'ubundi bakomeje kugenda barwana mu bice bigiye bitandukanye icyo nakubwira cyo rero njye kubwira ku buryo ingabo za Leta ya Kongo zikomeje kugenda zisuganya zigeranya zishaka kwigarurira ibice byabo z'ingabo za yase uyu mutwe w'inyeshyamba ya 2023 waje kwigarurira bityo ngo zino ngabo zikaba zifuza kwisubiza bino bice byose byahoze birimo ingabo za yase ariko ingabo za Leta ya Kongo nazo zikaba zibikeneye cyangwa se zikeneye bino bice byahoze mu izi ngabo cyangwa se izi nyeshyamba za M23 izi nyeshyamba za M23 zaho zatezwe mu mutego n'ingabo za Leta ya Amerika bisa nkaho ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirimo zirategura igitero karabutaka ku mutwe w'inyeshyamba za M23 ndetse ikibigaragaza ni uko Leta ya Kongo ikomeje kugenda isuganya abasirikare ndetse hari n'abamaze kuva muri Kivu y'Amajyepfo ndavuga abasirikare ba Leta ya Kongo ndetse n'abasirikare b'Abarundi barimo barwanya mu nyeshyamba za Leta bakaba bamaze kuzamuka cyangwa se kuza guhangana n'umutwe w'inyeshyamba za M23 FARDC ikomeje kugenda yegeranya abasirikare ngo irebe ko yakwivuna umutwe w'inyeshyamba za M23 rero itsinda ry'abasirikare b'Uburundi n'aba FARDC habarizwaga muri Kivu y'Amajyepfo barwanyaga umutwe inyeshyamba za Leta burijwe imodoka bajyanwa muri Kivu y'Amajyaruguru kugira ngo batange ubufasha mu kurwanya umutwe w'inyeshyamba za M23 ndetse ibi byagaragaye ubwo imodoka zirenga 30 zahagurutse mu bwegere cyangwa se muri groupe ya Kamba muri sherifuri ya Kibaya Rusizi cyangwa se muri teritwari ya Uvira mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo zigana muri Kivu y'Amajyaruguru zitwaye iryo tsinda ry'ingabo z'u Burundi n'iza FARDC zijyanywe guhangana n'umutwe w'inyeshyamba za 2023 umwe mu baturage bazibonye yatangaje iyi nkuru agira ati ni imodoka nabonye ubwanjye zari zivuye zuzuye abasirikare b'u Burundi ndetse n'aba FARDC zanyuze umuhanda wose uva Uvira zerekeje i Bukavu zirakomeza i Goma ndetse izi modoka nizo mu bwoko bwa Tata yakomeje agira ati habanje gutambuka imodoka 23 nyuma haza kongera gutambuka imodoka zirindwi muri ibi bihe byo kwiyamamaza kw'abakandida biyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo President Félix Tshisekedi Tshilombo yagiye yumvikana yigamba ko agiye gushyiraho iherezo ku ntambara cyangwa se ku mutwe w'inyeshyamba za 2023 kubera kugenda yigarurira ibice byinshi byo muri Kivu y'Amajyaruguru rero ingabo ze muri Kivu y'Amajyepfo zavuyeyo zije gufatanya n'ingabo zindi guhangana n'umutwe w'inyeshyamba za 2023 rero yagize ati mbasezeranyije kuzabaha amahoro umutwe w'inyeshyamba wa M23 ngiye kuwushyiraho iherezo nkurandure burundu ndetse ndarurane n'abafatanya nawe rero bibutse ko perezida wa Tshisekedi nta wundi muntu wavuganye uvuga ufatanya na M23 haba avuga perezida w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame nkuko byagiye bigaragazwa cyangwa se nkuko yagiye abyitangariza uyu mugabo perezida Tshisekedi ntashira amakenga ndetse nta nubwo agirira icyizere mugenzi we uyobora igihugu cy'u Rwanda ndetse akomeza kugenda amushinja ko yaba akorana n'umutwe w'inyeshyamba za M23 nyamara uyu mugabo uyobora igihugu cy'u Rwanda akavuga ko ikimuhangayikishije cyangwa se muraje inshinga ari ubu mibereho y'abanyarwanda cyangwa se abenegihugu b'u Rwanda uburyo babayeho ndetse no gukomeza kubakurikirana umunsi ku munsi ndetse akanabacungira umutekano ngo anategereje umuntu ari wese wahirahira kuba yatera igihugu cy'u Rwanda mbere y'uko perezida Félix Tshisekedi agera Makobola na Uvira ku wa gatandatu tariki 9
cyenda ukuboza 2023 byavuzwe ko yabanje kujya ibujumbura kubonana na perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye cyangwa se Neva, bakaba byaravuzwe ko perezida Felix Tshisekedi Tshilombo yasabye mugenzi we ingabo zo kumurinda mu bihe by'amatora ndetse n'izindi zo kumufasha kurwanya umutwe w'ishyamba za M23 n'ubundi byagiye bivugwa ko bano bagabo baba bagenda bafatanya mu ntambara. Udaye ko bivugwa ko perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ngaho hari amafaranga arenga miliyoni 200 yaberahaye perezida w'u Burundi kugira ngo amufashe gukomeza kugenda muha ingabo, ndetse buri musirikare w'u Burundi akaba ari gukorera amafaranga agera kuri 5000 by'idolari n'ushyira mu Nyarwanda rusanga ari ibihumbi bigeze muri ari miliyoni zigeze muri 5000 hafi 700 gutyo by'amanyarwanda. Rero mu ntangiriro z'iki cyumweru nibwo byamenyekanye ko leta ya Kongo yategetse ko brigade yari Ibeni ivanwayo ndetse ikoherezwa mu bice byo muri Kivu y'amajyaruguru birimo imirwano ikaze cyane n'ingabo za M23. Nyamara ibi byanabaye mu ntara ya Kivu y'amajyepfo aho ingabo nyinshi zavanyweyo muri grupo ya Bijombo ndetse zoherezwa Igoma kurwanya umutwe w'ishyamba za M23 Igoma, avuga ko haba harunzwe ingabo nyinshi cyane za leta ya Kongo ndetse binavugwa ko zino ngabo nta kindi zitegereje cyangwa se ntaho zitegereje uretse uwitwa umwanzi wabo M23 cyangwa se 23 umutwe w'inyeshyamba kubuze kugenda bisa nkaho waba waragambaniwe cyangwa se urimo uragenda utegurirwa byinshi cyane. Ni nabyo nayo nje kukubwira ko ndashaka kukubwira ko leta yako ikomeje kugenda inavuga ko itazigira yemera ibiganiro habe namba ngo bitewe nuko umutwe w'inyeshyamba za M23 ntabwo bajyana ibiganiro nabwo ndetse nta n'izindi nyeshyamba zajyana ibiganiro nazo bitewe nuko n'ubundi leta ya Kongo ubwo yagendaga ijyana ibiganiro n'umutwe w'inyeshyamba za M23 ngo ntacyo bigeze bitanga, ahubwo usanga ngo n'akaga kagiye ingabo za leta ko zagiye zihura nazo ku rugamba ngo ari akaga kakomotse mu kugenda barukwita cyangwa se binjiza abasirikare banyeshyamba mu gisirikare cyabo. Urugero yatanze Patrick Muyaya yagize ati ubwo twagendaga turukwita cyangwa se twemera amasezerano bityo tukinjiza abasirikare b'inyeshyamba mu gisirikare cyacu nibo bagiye batugambana mu ntambara ikaze cyane twagiye turwana n'umutwe w'inyeshyamba za M23 ugasanga nabyo bitumye tujya dutakaza uduce twinshi cyane. Gusa benshi basose ngo zibati uru ni urwitwazo kugira ngo babone ko habonwe ko leta ya Kongo baragambaniye mu rwego kugira ngo batumvikanwe cyangwa se hataboneka impamvu igaragaza ko leta ya Kongo yaba ngo yaratsinzwe urugamba, ahubwo ikaba irimo igenda yifashisha ko yaba yaragambaniye n'amwe mu basirikare bayo ngo yari yizeye bityo ngo kandi ngo akaba n'umutwe w'inyeshyamba za M23. Nyamara iyi M23 yo igaragaza ko atari yo nyirabayazana cyangwa se atari yo ituma FARDC itsindwa, ahubwo impamvu yo FARDC itsindwa ari uko M23 n'ubundi yiyemeje cyangwa se yimakaje kukomeza kurwana ndetse kugeza kuko akabo ka nyuma. Rero Major Wiringoma ati njye niteguye kuba napfa cyangwa se niteguye kuba narangiye nasiga ubuzima bwanjye, ariko abakongomani cyangwa se abavuga urumva ikinyarwanda n'ubwo bw'abatutsi bose bakagira amahoro. Rero uyu bihe bivugaga bisubiza umuvugizi wa guverinoma ya Amerika ubwo yari amubajije impamvu uyu mutwe w'inyeshyamba za M23 ukomeje kugenda uyica abasirikare ba Kongo kandi ku bwinshi. Yagize ati ubwo rero abatutsi baricwa ntacyo mubivugaho, nyamara umusirikare wa Kongo umwe yapfuye muhita mubigiraho ikibazo. Ese ni noneho niba muri Kirene bapfa mukavuza induru, abanyayisiri bapfa mukavuza induru, ni ukubera iki hano muri Kongo bapfuye mutavuga? Rero twebwe na M23 twiyemeje kuzarwana mpaka kugeza ku iherezo ryacu, na mu M23 ntimuzasubira inyuma cyangwa tuzahagarara mu gihe intambara idashyizweho akadomo. Rero leta ya Kongo iti ntabwo tuzahagarara na M23 ganira nayo, ntawe tuzigira turinjiza abasirikare bayo mu ngabo zacu kuko niyo batugambana bagatuma dutsindwa. Ibi ngibi benshi babifata nk'urwitwazo cyangwa se byanyirarurishwa kugira ngo leta Kongo bitagaragara ko ikomeje kugenda itsindwa urugamba ndetse byo kirimo iragenda ikubitwaho uruheno n'uyu mutwe w'inyeshyamba za M23 ikomeje kugenda yigarura uduce twinshi cyane muri Kivu y'amajyaruguru ndetse twari iyo masisiyo ikaba isa nkaho imwe iragenda iyigwizaho cyangwa se yiyigiriza hafi iya yose. Benshi bati ibi ngibi byaba ari iherezo ribi cyane ku gisirikare cya FARDC muri bino bice bya Kivu y'Uburasirazuba by'umwihariko Kivu y'Amajyepfo n'Amajyaruguru, bushobora kuzisanga leta ya Kongo ibayeho idafite Kivu y'Amajyaruguru. Nyamara Tshisekedi bavuga ati ntabwo twabaho tudafite Kivu zose, ntabwo iyo ngiyo yaba ari Kongo. Rero abangaba bavuga ngo ikinyarwanda ndetse n'ubwoko bw'abatutsi bati natwe ntabwo tugendeye ku ivangura, yewe nta n'umuntu tubogamiye gusa mu gihe leta ko ikomeje kutwima uburenganzira bwacu tuzakomeza guhanganira ndetse turimakaza uburenganzira bwacu bukomeje kugenda bwangizwa n'abakongomani by'umwihariko bayobanangajwe imbere na Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Nyamara leta ya Kongo nubwo igenda igaragaza ko itazagirana ibiganiro n'uwo ari wese ahubwo ngo ikirwana cyangwa se uwo mu nyeshyamba za M23, nyamara yirengagiza ko yifasha kurwanya cyangwa se muri iri huriro ry'abasirikare cyangwa se ry'inyeshyamba ziyemeje gufatanya leta ngo kurwanya umutwe w'inyeshyamba za M23 n'ubundi harimo abanyarwanda basize bakoze jenoside mu gihugu cy'u Rwanda muri Mata 1994. Iyi ni FDLR
ari nayo nubundi irangaje mbere cyangwa se ifasha by'umwihariko bikomeye cyane igisirikare cya Leta ya Kongo kurwanya umutwe w'inyeshyamba M23 M23 rero ikomeza kugenda ivugwa ko itifuzwa muri Kongo ngo n'abanyarwanda nyamara Leta y'u Burundi ikabarwanya ifashije abanyarwanda n'uri basize bakoze jenoside kuri abatutsi mu Rwanda nyamara birwanya nubundi ari abakongomani bahavukiye banahamaze imyaka myinshi ndetse n'ibisekuruza bibigaragaza dore ko basekuru basogokuru babo na base n'abanyina ariho bavukiye ndetse bakaba nabo benshi naho bashyinguye ariko Leta ya Kongo ikaba hita bitera mu matwi gusa kiza gatwika yasabye Leta ya Kongo kwakamira ibiganiro nyamara hari navuga ko Leta ko ikeneye n'undi buyobozi mushyashya utagendera kwivangura iryo ari ryo uryose inazo tishongende Emmanuel handi makuru ni mu kwanya mukomeze mugirishya ndetse nihirwe cha Pasteur Vista.